Iyi ni epi ya 51 tugiye gusesengura. Turabasuhuje kandi tubifuriza kugubwa neza muri kino gitondo cya weekend. Kuri kino cyumweru turabahamagaye ngo muze mwongere duhurire kuri uno muyoboro mugari wa YouTube channel, twongere tuganire kubibera kuri ino filime y'umusore w'umukire witwa MK, aho tugiye gusesengurira episode ya 51 uburyo yatangiye, uko byaje kugenda ndetse n'ukuntu ino episode irangiye. Byatangiye afande ajya kureba bamwe mu bo yari yarafunze, ubwo ndavuga mukasi wa MK ndetse na Tsindagira. Ubwo ngubwo akiva kureba Tsindagira nibwo Taiga yaje ahura n'umuvandimwe wacu witwa MK, baganira ku buryo ki agiye kubona zanzandiko ze ariko ari nk'umutego yamuteze. Ntabwo byarangiriye aho ngaho, kandi ku yindi ngingo tuza kongera kuganiraho, turaza kuganira ku cyifuzo MK yari yagize cyo kwimura Mama Diane akamuvana kwa Morgan akamukomezanya akareba ahandi hantu ajya kumutuza kubera kumuhungisha Morgan. Ntabwo kandi nanone ku rundi ruhande ari uko nguko tuza kuganira gusa ngo bize kurangirira aho ngaho. Turareba uburyo Kamariza yaje kubwira bari abavandimwe ngo baze kumusohokera mu nzu, kandi turaza kurebera hamwe uburyo ki Tsindagira ndetse na mukasi wa MK bari gupanga kwimuka, ubundi bakimuka bakava muri gereza, ubundi bagahunga, bagatoroka, bagahunga gereza. Ariko se biraza kugenda gute ku rundi ruhande? Mubonye uburyo filime ki ije kurangira. Birangiye umuvandimwe witwa Taiga agiye guhereza bya bipapuro by'inzandiko umuvandimwe witwa Morgan, ariko nanone umusore witwa MK yarari inyuma yabo. Ese MK ko abonye yamuhereza inzandiko, ziriya nzandiko ni izanyazo cyangwa si izanyazo? Ibyo ngibyo turaza kubikurikirana muri ino filime, tugiye kubisesengura, ariko nanone biraza gusobanurwa neza na filime ya 52, kuko iyi ngiyi turi gusesengura ni filime ya 51. Ngiye nk'ubusanzwe mugiye kubana ni igisigo Legacy rutikorera ko rutindira kuriza hafi ishyamba rya Kibira. Nizere yuko mutwumva neza. Ariko se bavandimwe banjye ko bavuga yuko kiziritse ku muhoro gasiga kawuciye kandi agatinze kazaza aramenyo ya ruguru, izi nzandiko z'umusore w'umukire witwa MK zo murabona akazaza tutazagateruza amaboko abiri. Ariko se sha umva aka kantu, impapuro zibaye impapuro. Ubu ahangaha niho tugiye gusesengurira episode ya 51, kuko umusore witwa MK ari mu mazi abira, afande ari kumugambanira, ari guhura na Tsindagira. Biri kugaragara yuko afande nawe ari kwishakira amafaranga. Yarangije kwegera bamwe mu bari bafunzwe abaka amafaranga, ariko baje kuyamwemerera. Ikibazo cyabo nabo nuko nyuma baje gupanga kuba abatoroka. Reka dusubire inyuma gatoya. Nagira ngo mbabwire yuko ubu ngubu afande ari we wafunze mukasi wa MK ndetse na Tsindagira, yarangije kwihuza nabo. Ariko se nawe ari kuhava agahita ajya kwegera umuvandimwe wacu akamujijisha ari we MK, yava kuri MK agahita ajya kwihuza na Morgan. Ariko se ibi ni ibiki? Biraza gucura iki? Iherezo ubundi ryino filime ni iyi. Nkuko ndeba nawe ari kubakina imitwe ubwa Kamariza, kandi nanone mbibutsa yuko hari umufande nanone umwe w'inzobe bazanye gufata Tsindagira ndetse na mukasi wa MK. Uwo musore nawe yabashije kumva bimwe mu bintu bari kugambana, ariko se naza kubimenya biraza kuzagenda bitenko ibyo bintu bitari kwizerwa. Reka tubihanga amaso turebe. Kandi nanone ku rundi ruhande ni mumbabare tugaruke kuri uno musore witwa MK ufitiye impuhwe Mama Diane, ariko ntago yabura kumugirira impuhwe kuko Mama Diane niwe muntu wamureze, niwe muntu wavuga yuko yamurokoye urupfu. Arashaka kumwimura, na kantu yari yaramusabye muri episode ya 50 yashije, ariko muri episode ya 51 aje abitsindagira amubwira ati ndashaka gusubiza icyifuzo cyanjye. Umuvandimwe wacu agize gutya yifuza gusubiza icyifuzo cye, ariko igisubizo amuhaye wavuga yuko kidahwitse, kuko umusore witwa MK biramubabaje cyane. Agize gutya aramubwira ati ntago nakwanga icyifuzo cyawe, ariko ndagushimira buryo ki udutekerezaho.
ati kuba watekereje kutwimura nta kintu bitwaye, ndetse twanakwimuka tukagenda, ariko size ngizi ntabwo nava ahangaha ntaye umuvandimwe wanjye Morgan. Ariko se hari ikintu uri kwibaza aricyo nanjye ndi kwibaza, nimba atata Morgan ibiraza ubwo ngubwo kugenda gute? Ese ibiraza gucura iki? Twihuse kuri episode ya 51 tugana ku musozo, reka twongere dusesengure tunarebere hamwe ukuntu biriya bipapuro by'i MK aza kuza kubibona. Tugiye gusoreza ku bibazo bibiri aricyo wibaza ari nacyo nanjye ndi kwibaza. Ese uri kwibwira yuko uriya muvandimwe wacu witwa Morgan araza kuko kuvugana na Fande akaba yabona biriya bipapuro? Ikibazo cya kabiri ari wo mukoro ngiye kugusigira, ujye gutuma ukora like ugaterana na comment kuri no video ukibuka no kuyisharinga. Hari ikintu uri kwibaza nanjye nicyo ndi kwibaza. Ase nko bigenze kuriya bikarangira ibipapuro bibaye ibipapuro, bikarangira uriya musore wacu Utayiga agiye kubihereza Morgan, kandi yari yavuganye n'umusore witwa MK ngo ndaguha amafaranga ariko kugira ngo bitaza kungarukaho Morgan akazanyica, birasaba ngo nawe ubura aho ngaho birangire biriya bipapuro n'ubundi ubifashe. Yari yabyanze rero umusore witwa MK. None MK agize amahirwe yo kubagwaho, bagiye kumuhereza igipapuro cy'inzandiko. Ntabwo tubizi nimba zira nzandiko ari izanyazo cyangwa se atari izanyazo. Ese nko bigenze kuriya uriya muvandimwe wacu witwa MK agiye kujya gushyira mu masike aze yongere arwana urugamba rwo kuntu yabona ziriya nzandiko ze? Hari ikintu ndi kumusamira, ari nacyo ndi gusaba Imana. Ndagira ngo ndimo ndamusengera mvuga yuko aramutse agize amahirwe ziriya nzandiko kuko igihe bamuteshereza umutwe bakamucuraganisha, nze kugira amahirwe rwose nsange ziriya nzandiko ari izanyazo, birangire n'ubundi ziriya nzandiko azifashe agasanga n'izukuri. Kandi murabizi ko byanga bikunda nawe ntabwo ajya ashirayo, hari ahantu hagiye kuboneka urugamba rukomeye cyane. Wowe icyo musaba, ibuka gukanda subscribe kuri no channel yitwa Kamariza and MK. Ngiye mubana n'ubundi nk'ubusanzwe ni Gisigo Legacy, rutikura nawe ko rutindira kuriza, aho tugiye kuza dusesengurira episode ya 52. Iyi ngiyi twasesenguraga ni episode ya 51. Ibuka rero gukanda subscribe, biba byanditse hasi aho ngaho, yari mu Gifaransa biba haba handitse sabone. Kanda subscribe ufungura inzogera kugira ngo tuzajye tubasha kubana mu biganiro bizajya bica kuri no muyoboro mugari wa YouTube channel. Reka mbifuriza umunsi mwiza, weekend nziza y'icyumweru, kandi muhahe muronke. Nge mwabanaga n'ubundi nk'ubusanzwe, amazina ntabwo ari ngombwa kuyasubiramo, ariko hari akantu nari ngiye narimvuze.